Igitabo Intambara Ikomeye, igice cya 37. Ibyanditswe byera ni umurinzi wacu. Nimusanga amategeko y'Imana n'ibiyahamya. Nibatavuga ibihwanye n'iryo jambo, nta museke uzabatambikira. Abantu b'Imana bayoborwa n'ijambo ryayo, rikabarinda abigisha b'ibinyoma n'imyuka iyobya. Satani akoresha ubucakura bwose kugira ngo ajijishe abantu be gusobanukirwa na Bibiliya, kuko ihishura ubuhendanyi bwe. Mu gihe habayeho ihemburwa mu murimo w'Imana, umutware w'umwijima nawe arahaguruka agakorana umwete mwinshi mu ntambara iheruka arwanya Kristo n'abigishwa be. Igishuko cye giheruka kandi gikomeye kigiye gutangira bidatinze. Antikristo agiye gukorera ibitangaza n'ibimenyetso mu maso yacu. Azakoresha ubuhendanyi bukomeye ku buryo kumenya ukuri bizaba bisaba kuba warasomye kandi warasobanukiwe n'ibyanditswe byera. Ibyo gusa ni byo bizabashisha umuntu gusobanukirwa n'imvugo ikoreshwa muri ibyo bitangaza. Abakomeza amategeko yose y'Imana bazahura n'ibibazo kandi basuzugurwe. Nyamara bazakomeza gushikama mu masezerano y'Imana. Kugira ngo bazabashe gutsinda ibigeragezo bibategereje, bakwiriye gusobanukirwa n'ubushake bw'Imana nk'uko buri mu ijambo ryayo. Bazayubaha kuko bamenye ukuri kw'imico yayo, ubutegetsi bwayo n'imigambi yayo, nibyo gusa bazakurikiza. Nta n'umwe uzahagarara ashikamye mu gishuko giheruka, keretse abahagaze bashikamye mu kuri kw'ijambo ryayo. Umuntu wese azagerwaho n'iki kibazo ngo, mbese nzumvira Imana kuruta abantu? Iki nicyo gihe cyacu cyo gufata icyemezo giheruka. None se intambwe zacu zishikamye ku rutare rw'ijambo rihoraho ry'Imana? Mbese ubu twiteguye kuzahagararira amategeko y'Imana no kwizera Yesu dushikamye? Mbere y'uko abambwa ku musaraba, Umukiza yatangarije abigishwa ko agiye kuzicwa ariko akazazuka. Abamarayika bari biteguye gusohoza ayo magambo mu mitima no mu bwenge by'abigishwa be. Nyamara bo bari bamutezeho ko azaba batura mu bubata bw'Abaroma. Ibyo byatumye batabasha kwemera ko uwo ari ibyiringiro byose abasha gupfa urupfu rw'isoni nk'urwo. Nuko amagambo yose bari bakeneye kwibuka ahanagurika mu bitekerezo byabo, igihe cy'ibigeragezo gisohoye gisanga batiteguye, maze urupfu rwa Yesu rurabatungura, bisa naho umwami wabo atigeze abibamenyesha. Nuko rero ubuhanuzi butwereka neza ahazaza nk'uko Yesu yahahishuriye abigishwa be. Ibimenyetso byinshi byerekana ko igihe cy'imbabazi kiri hafi kurangira n'imyiteguro y'igihe cy'akaga byose byaragaragajwe. Nyamara abantu ibihumbi byinshi ntibasobanukiwe n'uko kuri gukomeye, bisa naho batigeze baguhishurirwa. Satani araboga runono ngo akure igitekerezo cye cyose cyabahindura abanyabwenge bagasobanukirwa n'agakiza, maze igihe cy'akaga kizasange batiteguye. Iyo Imana yoherereje abantu ubutumwa bwayo bw'imbuzi bukaza busa n'ubutangazwa n'abamarayika bera baguruka baringanije ijuru, ibwira umuntu wese ufite ibitekerezo bizima kubwitaho. Urubanza rukomeye rwatangajwe ruzacirwa abasenga ya nyamaswa n'igishushanyo cyayo rukwiye gutera abantu benshi umwete wo kwiga ubuhanuzi bwo kumenya ikimenyetso cy'inyamaswa icyo ari cyo n'icyo bakora kugira ngo be kuzaba mu mubare w'abazacyakira. Ariko abantu benshi biziba amatwi ngo batumve uko kuri, ahubwo bagahindukirira imigani ihimbwe n'abantu. Intumwa Pawulo atubwira gusubiza amaso yacu inyuma tukareba ibyabaye mu minsi ya kera. Igihe kizaza ubwo abantu batazumvira inyigisho nzima. Icyo gihe cyamaze gusohora. Abantu benshi muri iki gihe ntibakunda ukuri kwa Bibiliya, kuko kunyuranyije n'ubushake bw'abakora ibyaha n'umutima wifuza iby'isi, maze Satani nawe agafatira ibishuko bye ku byo bakunda. Ariko Imana izaba igifite abantu bayo ku isi bakomeza ijambo ryayo nk'urufatiro rw'amahame shingiro y'ubugorozi bwose. Ibitekerezo by'abanyabwenge cyangwa imyanzuro ya gihanga cyangwa ibyemezo by'inama nkuru y'ibihugu cyangwa ibiterane by'amadini, dore ko ubwinshi bwabyo ari bwo bubitera kuvuguruzanya, ntibigomba gushingirwaho ku birebana n'ibyo kwizera Imana. Mbere yo kugira amahame cyangwa inyigisho iyo ari yo yose twemera, dukwiriye kubanza kwibaza niba bihuje n'iri jambo ngo uko ni ko Uwiteka avuga. Satani ashishikariye cyane kwerekeza ibitekerezo byacu ku bantu aho guhanga amaso ku Mana. Yerekeza amaso y'abantu kuri ba bishopu, ku bapastoro, ku bigisha b'iby'iyobokamana nk'abayobozi babo, mu cyimbo cyo gushakashaka mu byanditswe byera ngo bimenyere ubwabo icy'Imana ibashakaho. Nuko bamara gutahura imigambi y'abo bayobozi benshi, Satani akabikoreshereza ibyo ashaka byose. Ubwo Yesu yazaga yigisha amagambo y'ubugingo, rubanda rwarayumvise ruranezerwa, kandi benshi mu batambyi n'abanyamategeko baramwizera. Ariko umutambyi mukuru n'abatware b'ubwoko bakora uko bashoboye kose ngo bamagane inyigisho ze, ariko umuhati wabo wo kumushakaho ibirego ubapfira ubusa, kuko batashoboraga kumva imbaraga mvajuru n'ubuhanga byari mu nyigisho ze, maze ubwabo biciraho iteka kubwo kwanga kumugaragara ukuri ko mu buhanuzi bwa Mesiya, kandi aribwo bari bakwiriye kwigisha abandi. Benshi muri abo banzi ba Yesu bari abantu bigishijwe kujya bubaha uhereye mu bwana bwabo uwo abategetsi bari baramenyereye kunamira. Baravugaga bati, mbese bishoboka bite ko abayobozi bacu, abanditsi bacu n'abanyabwenge bacu batizera Yesu?
aba bakuru bacu babizerwa ntibaba baramwakiriye yaza kuba Kristo. Amagambo y'abigisha nk'abo niyo yatumye ubwoko bw'Abayuda butakira umucunguzi wabo. Umwuka wakoreraga mu batambyi n'abatware bo mu Bayuda uracyakorera muri benshi bavuga ko bizera Imana cyane kurusha abandi muri iki gihe. Ntibashaka kurondora ubuhamya bwo mu byanditswe byera bugaragaza ukuri kumwe gusa muri iki gihe. Bishingikiriza ku bwinshi bwabo, ubukire bwabo no kumenyekana hose, maze bakabona ko abahagarariye ukuri ari inkehwe, abakene, abantu batari ibimenywa na bose, kandi bafite kwizera gutandukanye n'uko ab'isi. Yesu Kristo yabonye ko ubutegetsi bwahinyuwe n'abanditsi n'abafarisayo butari kurangirira rimwe no gutatanywa kw'Abayuda. Yarebeshaga amaso ya gihanuzi akabona uko abantu bazishyira hejuru bagashaka gutegeka n'umutimanama w'abantu, ari byo byababereye umuvumo wabokamye mu gihe cy'imyaka myinshi. Kandi imiburo ikomeye ya Yesu yacyahishije abanditsi n'abafarisayo abakeburira kudakurikiza abayobozi b'impumyi yatangiwe kugira ngo izajye ibahugura mu bihe bizaza. Itorero ry'i Roma riha abayobozi baryo gusa ububasha bwo gusobanura ibyanditswe byera. Bamaze gufata icyemezo cy'uko abayobozi b'idini ari bo gusa bafite ububasha bwo gusobanurira abantu ijambo ry'Imana, babigize urwitwazo rwo kubuza abakristo uburenganzira bwo gutunga Bibiliya. Hanyuma ubugorozi bwahaye abantu uburenganzira bwo kugira Bibiliya, ariko amategeko ya Roma yo kwikubira yakomeje kubuza abantu benshi bo mu matorero y'abaprotestani kwigenzurira ubwabo mu byanditswe byera. Bigishwaga kwemera inyigisho zayo nk'uko itorero ryazisobanuye, nuko ibyo bigatuma ibihumbi byinshi by'abantu bahera mu rujijo ku birebana n'ijambo ry'ukuri ry'Imana babona ridahuje n'inyigisho z'itorero ryabo. Nubwo kenshi byanditswe byera biburira abantu kwirinda abigisha b'ibinyoma, ariko na n'ubu abantu benshi bemera kurindisha abakuru ba kiriziya y'ubugingo bwabo. Muri iyi minsi abizera ibihumbi byinshi ntibashobora kugira ikindi bizera kinyuranye n'ibyo bigishijwe n'abayobozi b'idini yabo. Birengagiza inyigisho z'Umukiza, ibyiringiro byabo bakabyubaka ku magambo babwiwe n'abapastoro babo. Ariko sabo bapastoro babo baba ari abaziranenge. Kubura umutima w'ubutwari wo kwivana mu moshya y'isi bitera benshi kwemera ibivugwa n'abanyabwenge, maze kuko bemera ko bibayobora bagacika intege, ntibabe bagishobora kwigobotora ingoyi z'amafuti. Basanga ukuri ko muri iki gihe gusobanuwe neza muri Bibiliya, bakumva imbaraga y'Umwuka Wera iyobora ibyo bibwirizwa, ariko bakarengaho bakemera inyigisho z'abayobozi babo zibateshura inzira y'ukuri. Nubwo intekerezo n'umutimanama by'abo bantu binyurwa n'uko kuri, ariko kuko bayobejwe ntibashobora gutekereza ibicishije ukubiri n'ibyo bapastoro babo bababwira, nuko ibitekerezo byabo n'ibyo bahozaho umutima byose bikegurirwa mu gukiranirwa, kwishyira hejuru no gukekera abandi bibi. Satani ahereye ku byo abantu bakunda afite inzira nyinshi akoresha akabahindura imbata ze. Yigarurira benshi akoresheje urukundo bagirana n'abanzi b'umusaraba wa Kristo. Urwo rukundo rushobora kuba rushingiye ku bavandimwe, ku babyeyi, ku bana, ku bashakanye cyangwa se kubo mukorana. Ingaruka z'ibyo byose zirahwanye. Abanzi b'ukuri bakoresha imbaraga zabo zose kugira ngo bigarurire umutimanama wose utakigira ubutwari buhagije cyangwa umudendezo wo kugendera mu byo witekerereje ubwawe. Ukuri n'icyubahiro by'Imana ntibitandukana. Kuri twe abize Bibiliya, ni ikidashoboka kubahisha Imana intekerezo z'ubuyobe. Benshi bavuga yuko icyo umuntu yaba yizera cyose apfa kuba ari inyangamugayo. Ariko kandi kubaho kugizwe no kwizera. Niba tumurikiwe n'umucyo w'ukuri, ariko tugakerensa amahirwe yo kukumvira no kukureba, ubwo tuba tukwanze duhisemo umwijima mu cyimbo cyo kugendera mu mucyo. Hariho inzira umuntu yibwira ko ari nziza, ariko iherezo ryayo rikaba inzira y'urupfu. Wabonye amahirwe yo kumenya iby'Imana ishaka, ubujiji ntibuba bukibaye urwitwazo rwo gucumura. Umugenzi ageze mu mahuriro y'inzira nyinshi, aho ibyapa byerekana aho inzira yose igana, aramutse yirengagije ibyo byapa, akanyuramo yabonye ko imubereye nziza, ashobora kuba bikoze yumva ko ari mukuri kwe. Azatahura bidatinze ko yanyuze mu nzira yamuyobeje. Imana yaduhaye ijambo ryayo kugira ngo ridufashe kureba ubwacu icyo Imana idushakaho. Igihe umunyamategeko yasangaga Yesu akamubaza ati, "Nakora iki ngo nzaragwe ubugingo buhoraho?" Umukiza yamusubirishije ibyanditswe agira ati, "Byanditswe bite mu mategeko? Usomamo iki?" Ubujiji ntibubasha guha umusore cyangwa umusaza urwitwazo cyangwa ngo bubakureho igihano gikwiriye uwacumuriye itegeko ry'Imana, kuko ubwe yifitiye mu biganza bye ubusobanuro n'amabwiriza byaryo. Kugira imigambi myiza ntibihagije. Ntibihagije ko umuntu yakora icyo abona kimubereye cyiza cyangwa se icyo pastoro yavuze ko ari cyo cy'ukuri. Agakiza k'umuntu kari mu maboko ye. Akwiriye kwishakashakira ubwe mu byanditswe byera. Uko kwizera k'umuntu kwaba gukomeye kose, uko yaba yiringira kose ko pastoro we azi ukuri, ibi si byo byaba urufatiro rwo kwizera kwe. Dufite urwandiko rw'inzira rutwereka ibyapa byose biyobora abagenzi inzira igana mu ijuru. Nta rwitwazo dufite rwo kugendera mu bihimbano by'abantu. Umurimo w'ibanze kandi w'agaciro gakomeye k'umuntu wese
no gushakashaka mu byanditswe byera kugira ngo amenye ukuri icyari cyo maze agendere mu mucyo wako no gufasha abandi gukurikiza icyitegererezo cya Yesu. Dukwiriye kwigana Bibiliya umwete buri munsi, tugatekereza ku ngingo yose kandi tukegeranya umurongo ku murongo kubwo gufashwa n'Imana, ubwacu tuziremamo imico yayo nk'uko ari twubwacu tuzabazwa gusubiza imbere y'Imana. Ukuri gusobanutse kwagaragajwe muri Bibiliya kwagoretswe n'abahanga biyise abanyabwenge bakigisha ko ibyanditswe byera ari ibanga ridashobora gusobanuka ngo ubusobanuro bw'iby'umwuka ntibushobora kumvikana mu ndimi zikoreshwa n'abantu. Abo rero nibo bigisha b'ibinyoma bari mu itsinda rya babandi Yesu yavuze aya magambo ati: aho icyatumye muyoba si uko mutamenye ibyanditswe cyangwa ubushobozi bw'Imana. Amagambo ya Bibiliya akwiriye gusobanurwa mu buryo bukurikije ubusobanuro bwayo bw'ukuri, keretse hakoreshejwe amagambo y'ibimenyetso cyangwa imigani. Yesu yari yarasezeranye ati: umuntu nashaka gukora ibyo Imana ikunda azamenya ibyo nigisha. Iyaba abantu bafataga Bibiliya nk'uko yanditswe, iyaba hatabagaho abigisha b'ibinyoma bayobya kandi bakajijisha ubwenge bw'abantu, haba harakozwe umurimo wo kunezeza abamarayika b'Imana kandi ukinjiza mu itorero ry'Imana ibihumbi byinshi by'abantu bariho barindagirira mu mwijima w'ibyaha. Dukwiriye kwihatira cyane kwiga Bibiliya, tukiha inshingano yo kumenya no gusobanukirwa ibikomeye cyane by'Imana, kugeza aho ubumenyi bwa mwene muntu bugarukira. Nyamara ntidukwiriye kwirengagiza ko ubugwaneza no kwicisha bugufi by'umwana ari byo biranga umwigishwa nyakuri. Ingorane ziboneka mu byanditswe byera ntizishobora gukemurwa mu buryo busanzwe bukoreshwa mu gukemura ibibazo by'abacurabwenge. Ntidukwiriye kwiga Bibiliya twishingikirije ku buhanga bwacu nk'uko benshi bakora mu gihe biga ubucurabwenge, ahubwo dukwiriye kuyiga dusenga kandi twiyumvamo umudendezo n'ubushake byo gukora ibyo Imana ishaka. Dukwiriye kwigana Bibiliya umutima wicisha bugufi kandi wemera kwigishwa ubwenge bukomoka kuri Ndiho. Bitabaye ibyo, abamarayika babi bazahumisha ubwenge bwacu bunangira imitima yacu ye gusobanukirwa n'ukuri. Imigabane imwe ya Bibiliya abahanga benshi bayita ubwiru, iyindi bakayita kwitajyanye n'igihe, nyamara ahubwo yuzuyemo amagambo y'ihumure n'inyigisho ku muntu wese wigiye mu ishuri rya Kristo. Impamvu imwe ituma abize iby'iyobokamana badasobanukirwa n'ijambo ry'Imana ni uko bafunga amaso yabo ngo batarebe ukuri kandi badashaka kuzagukurikiza. Gusobanukirwa n'ukuri kwa Bibiliya ntiguterwa n'ubwenge bwinshi umuntu afite, guterwa n'umugambi n'ubushake akoresha ashaka gukiranuka. Ntawe ukwiriye kwiga Bibiliya atabanje gusenga. Umwuka wera niwe wenyine ubasha kutwumvisha ko bitaruhije gusobanukirwa kandi akaturinda kugoreka ukuri tudasobanukiwe. Ni umurimo w'abamarayika wo mu ijuru gutegurira imitima yacu kwakira ijambo ry'Imana ku buryo twumva tunejejwe n'imiburo yaryo kandi tugakomezwa n'amasezerano yaryo. Iri sengesho ry'umunyazaburi rikwiriye kuba iryacu natwe: hwejesha amaso yanjye kugira ngo ndebe ibitangaza byo mu mategeko yawe. Kenshi abantu batsindwa n'ibishuko kuko birengagiza gusenga no kwiga Bibiliya, umuntu akageragezwa atiteguye kwibuka amasezerano y'Imana mu gihe asakiranye na Satani kandi we yitwaje intwaro zo mu byanditswe. Ariko abamarayika baba bagose impande zose abashaka kwigishwa ibyo mu ijuru, kandi mu gihe bibaye ngombwa bazabibutsa ukuri kose bazaba bakeneye. Kandi ubwo umwanzi azabatera ameze nk'umugezi uhurura cyane, umwuka w'Uwiteka azabazengurutsa uruzitiro. Yesu yasezeraniye abigishwa bati: ariko umufasha ari we Mwuka Wera, uwo Data azatuma mu izina ryanjye, ni we uzabigisha byose, abibutsa ibyo nababwiye byose. Ariko inyigisho za Yesu zikwiriye kubanza kuzura mu mutima kugira ngo umwuka w'Imana azabashe kuzibutsa abantu mu gihe cy'akaga. Dawidi yaravuze ati: nabikiye ijambo ryawe mu mutima wanjye kugira ngo ntagucumuraho. Ariko umuntu wese ushaka ibihoraho akwiriye kwirinda ibimutera gushidikanya. Inkingi zishyigikiye ukuri zivomerwa n'ibigeragezo. Ntibyashoboka kubaho ibigeragezo n'inyigisho ziyobya bitagera. Satani afite ibishuko yageneye urwego rwose abantu bagezemo. Abatari abanyabwenge batera imigaryo, naho ku banyabwenge akabateza ubucurabwenge n'impaka mu bya filozofi kugira ngo asuzuguze ibyanditswe byera. Ndetse ku basore badafite ubumenyi buhagije bwo kumurwanya, abateramo gushidikanya amahame y'inyigisho za Gikristo. Ayo mafuti y'abasore ntatinda kugaragaza ingaruka zayo. Benshi bagatangira kunenga kwizera kwa base no gutera umwuka wera agahinda. Benshi bari barasezeraniye kuzubaha Imana no kubera bisi imigisha bagasigara bayoborwa no gukiranirwa. Abashimishwa no kugendera mu bwibone no mu bwenge bwa kimuntu bose bakiyumvamo ko bashoboye kugenzura bakamenya ubwiru bw'Imana, bagashaka kumenya ukuri badakesha ubwenge mvajuru, bene abo bafatirwa mu mitego ya Satani. Ubu turiho mu gihe gikomeye cy'amateka y'isi. Icyemezo cy'uko umuntu wese azamera kiri hafi gufatwa. Imibereho myiza tuzahorana n'agakiza k'abandi bantu bishingira ku myifatire yacu ya none. Turifuza kuyoborwa n'umwuka w'ukuri. Uwizera Kristo wese akwiriye kwibaza ati: Mana yanjye, urashaka ko nakora iki?
Dukeneye kwicishiriza bugufi imbere y'Uwiteka dusenga twiyiriza ubusa tukigana ijambo ryayo umwete mwinshi cyane cyane dutekereza iby'urubanza ruheruka. Dukwiriye kugira umwete wo gushakashaka mu byanditswe n'uwo kugirana isano ikomeye n'amagambo y'Imana. Nta gihe na gito dufite cyo gupfusha ubusa. Tuzengurutswe n'umwaduko w'ibintu bitahozeho. Turi mu gikingi Satani yishimira. Barinzi b'Imana nimureke guhunikira, umwanzi arabasatiriye yiteguye igihe ari bubone mucitse intege cyangwa muhunyiza kubagwa gitunguro akabahindura imbataza. Benshi bashukwa n'inyifato yabo igaragara imbere y'Imana. Bishimira ko batafatanije n'abandi gukora ibibi, ariko bakibagirwa kubara ibikorwa byiza Imana yabategetse bakabyirengagiza ntibagire na kimwe bakora. Ntibihagije kuba ibiti byiza ndetse bibyibushye mu murima w'Imana. Bazabazwa imbuto beze Imana ibitezeho. Imana ibabaraho umwenda wo gutsindwa n'imirimo yose myiza bari bakwiriye gukora kubw'imbaraga y'ubuntu Imana yabahaye. Mu bitabo byo mu ijuru, banditswe ko ari ibiti byiza byatwaye umwanya w'ubusa mu murima w'Imana. Nyamara ubu rubanza rwa bene iyo nteko y'abantu ntirurabaca intege. Imana iracyararikira abo bose bahinyuye imbabazi z'Imana bakirengagiza urukundo rwayo muri aya magambo. Usinziriye we, kanguka, uzuke, Kristo abone uko akumurikira. Mucunguze uburyo umwete, kuko iminsi ari mibi. Ubwo igihe cy'ikigeragezo giheruka kizaba gisohoye, abagize ijambo ry'Imana umuyobozi w'ubugingo bwabo bazagaragara. Mu gihe cy'impeshyi, itandukaniro ry'igiti gikomeye n'ibidakomeye ntirikunda kugaragara. Ariko iyo umuyaga w'urugaryi wadutse, igiti cyiza ntigihinduka, kiba gifite amababi yacyo, ibindi bigakonkoboka ugasanga byambaye ubusa. Uko niko abambaye ishusho y'ubukristo ntawashobora kubatandukanya n'abakristo nyakuri muri iki gihe, ariko igihe kiri hafi, itandukaniro rikagaragara. Ubwo abanyampaka bagiye guhaguruka, abakabya mu idini nabo bakaboneraho, ubwo imirimo y'akarengane izaba itangiye kugurumana, nibwo abafite kwizera guke n'abakristo b'indyarya bazava mu byizerwa, ariko abakristo b'ukuri bazahagarara ku rutare bashikamye bafite kwizera gukomeye, ibyiringiro bizarabagiranira kuruta mu gihe cy'amahoro. Umunyazaburi yaravuze ati, kuko ibyo wahamije ari byo nibwira, amategeko wigishije ampesha guhitamo, nicyo gituma nanga inzira z'ibinyoma. Hahirwa umuntu ubonye ubwenge n'umuntu wiyungura kujijuka, kuko azahwana n'igiti cyatewe hafi y'amazi gishorera imizi mu migezi, ntikizatinya amapfa nacana, ahubwo ikibabi cyacyo kizahorana itoto, ntikizita ku mwaka wacanyemo amapfa, kandi ntikizareka kwera imbuto.